Salut les amis, nizere ko mumeze neza cyane muri gahunda zose murimo muri aka kanya. Nizere ko Imana ikomeje kubarinda, ikomeje kubahaza uburame, ikomeje kubaha imbaraga ndetse n'imbaduko mu gukora byose. Nizere ko kandi ikomeje kubaha ubuzima buzira umuze. EM Sports Updates, aka kanya makuru mbazaniye nuko abayobozi b'ikipe ya Rayon Sports ndetse n'abandi bakozi bose ba Rayon Sports bamaze gupimwa icyorezo cya COVID-19 ndetse n'izindi ndwara zinyuranye mbere yo gutangira imyitozo bitegura sezo 2022-2023. N'igikorwa rero cyabaye kuri wa kane masaha y'isaha 5 isaha 6 gutyo kuko kugicaba munsi, aho rero ari igikorwa cyabereye ku ivuriro Hope riherere hariya Nyamirambo. Uretse gupima COVID-19 kuri ivuriro, abandi bakinnyi ba Rayon Sports bafashe ndetse n'ibindi bipimo bitandukanye, babapima indwara zindi zirimo umutima, umuvuduko w'amaraso n'izindi ndwara zishobora kuba zabangamira umukinnyi mu gihe ari muri sezo hagati cyangwa se mu gihe yatangiye akazi. Bakareba byose babikoze kugira ngo bafashe abakinnyi kwinjira muri mood ya shampiyona bameze neza cyane, bafite ubuzima buzira umuze muri rusange. Umuganga mukuru wa Rayon Sports Dr. Mugemana Charles yabwiye Rwanda Magazine tunakesha ino nkuru ko impamvu bafashe ibindi bipimo ari uko abakinnyi bamaze igihe badakina, bityo kutahita ubashobora mu kibuga utazi uko ubuzima bwabo bumeze. Ati rwose uretse COVID-19 isabwa kubanza gupimwa nk'uko na federasiyo inabivuga, ati twanasanze ari ngombwa ko dukore abakinnyi ibindi bizamini ngo tumenye uko ubuzima bwabo bumeze uko buhagaze muri rusange. Ntabwo twahita tubashora mu kibuga utazi niba nta bundi burwayi bakuye muri bino bihe by'iruhuko bari barimo. Ati rero twagombaga kubapima muri rusange hanyuma tukamenya uburyo ubuzima bwabo buhagaze. Abakinnyi rero babapimye ibiro, imiterere y'umutima, umwijima, umuvuduko w'amaraso, abapimwa za infection yo mu maraso, diabete ndetse n'ibindi binyanye bagiye bajya gute bapimwa muri rusange. Mugemana kandi akomeje abwiye itangazamakuru avuga ko umukinnyi agomba kuba ameze neza cyane mbere yo kujya mu kibuga. Ati rero nk'umuganga w'ikipe ya Rayon Sports nagombaga kumenya ko ubuzima bwabo buhagaze neza mbere yo kubaha umutoza ngo atangiye kubakoresha imyitozo, cyane cyane ko bagiye bafitemo n'abakinnyi bakiri ibashya. Ati kandi tugizeho dusangane uburwayi mbere yuko tumuha umutoza, birumvikana tumenye uko tumukurikirana bikamufasha nawe kwitegura neza cyane se cyangwa gutanga umutaye mu ikipe ya Rayon Sports ameze neza cyane, agatanga imbaraga ze asampusa, bikadufasha twe nk'abaganga kandi nawe bikamufasha nk'umukinnyi. Ngira ngo muri kubona bamwe mu bakinnyi barimo baranapimwa, uyu ni Hakizimana Adolphe arimo arapimwa, Muvandimwe Jean Marie Vianney nawe yapimwe, n'umwe mu bakinnyi bapimwe. Abakinnyi batandukanye barimo ba master bose bajya bapimwa. Abangaba rero ni Tuyisenge Arisene wavuye muri Espoir, akaba ari umukinnyi wa Rayon Sports, ndetse na Ishimwe Patrick bakuye muri Heroes naye ni umukinnyi wa Rayon Sports, bategereje ko bakorerwa operation nabo bakareba uburyo ubuzima bwabo buhagaze. Ngaba Rafael Rosario barimo barapimwa n'abandi benshi batandukanye bagiye bakorerwa ama operation. Ni igikorwa cyabereye ku ivuriro Hope hariya Nyamirambo. Ikipe Rayon Sports bikaba biteganyijwe ko kuri wa gatanu aribwo bari buze gutangira imyitozo bitegura sezo 2022-2023. Umwaka uzaba utoroshye nk'imwe mu makipe abahanzwe amaso n'abantu benshi bavuga ati Rayon Sports izitwara ite, ikipe iri ku gikombe buri mwaka izitwara ite, Rayon Sports ni ikihe kintu twayitegaho umwaka uzaba utayoroheye. Bakareba batangiye bategura abakinnyi mu buryo bareba ubuzima bwabo uko buhagaze, hanyuma umutoza hari nyuma Francis Christian staff ye babashakamo umusaruro w'ikipe ya Rayon Sports. Ene wibuke gusharinga inshuti zawe ino video, unakwe subscribe niba utarayikora, ibintu bishobora kugenda neza cyane kabisa. Komeze kugubwa neza cyane, chaque pour soi Dieu pour tous.